kuki umwaka urinda gushira tutageze ku ntego zacu? Kuki tugeze mu kwezi kwa 12 turimo tutakamba, turimo dutakaza amafaranga yacu hejuru y'ibintu bidutunguye, hejuru y'ibintu tutapanze, kandi tugeze muri cya gihe dupanga umwaka ukurikiye? No kuvuga yuko umwaka utangiye tuba dufite gahunda ziza tuzakora mu mwaka wose, ariko se tuzigeraho? Kuki tutazigeraho? Hari ibintu byinshi bibitera. Intambwe ya mbere ituma tutagera ku byo twihaye kugeraho ni umutwe wacu. Umutwe wacu utuma tutagera ku byo dushaka kubera ko uturinda ikintu cyose cyadushyira mu byago. Umutwe wacu uhora ucanye. Umutwe wacu ubona ibintu byinshi cyane, byinshi. Hari umutwe subconscious, hakaba n'umutwe conscious. Subconscious itekereza inshuro nyinshi cyane kurusha umutwe wacu uri conscious. Twebwe dukoresha umutwe wacu uri conscious inshuro nyinshi cyane. Nk'ubu ngubu ndatwaye, ariko umutwe wanjye uri conscious ntabwo ariwo utwaye. Umutwe utwaye ni subconscious, kuko hari ibyo nkora ntiriwe mbitekereza, kuko narangije kubifata mu mutwe kera cyane, kubera ko nabikoze inshuro nyinshi cyane. Umutwe wanjye uri conscious ni uri kubavugisha, ni kubabwira ibyo ndi gutekereza. Ariko ibyo ndi gutekereza ntago bijemo none aka kanya, biri mu mutwe bimazemo igihe kubera ko nahuye nabyo. Ni ukuvuga ko subconscious irimo irampa ibintu nkoresha. Umutwe uri subconscious ni wo utuma umutima wawe utera, ni wo utuma umubiri wawe ukora, kuko ntabwo ari wowe uwukoresha. Umutwe uri subconscious ubona ikintu wowe utarakibona, wowe utaragitekerezaho kugira ngo uvuge ngo uti iki ni iki ngiki. Niko wakundi haza akantu mu jisho ukabona ijisho ryifunze kubera iki? Kandi utakabonye. Ariko subconscious umutwe uba wayibonye. Niyo mpamvu abantu b'abakire ku isi cyangwa se abantu bacunga bakoresha social media, ndi kuvuga ba nyiri social media nka ba nyiri Facebook, ba nyiri Google, ntabwo bakoresha cyane computer ngo barangare mu bintu bitajyanye n'ibyo bo bashaka, kuko igihe cyose ubirangariye umutwe urabibika, ntabwo uzi igihe bizagarukira. Umutwe uri subconscious ukora inshuro miliyari nyinshi cyane kurusha umutwe uri conscious, kuko umutwe uri conscious niwo dukoresha. Ukibaza impamvu warose ibintu runaka kandi ukibwa ko ugeze kubibona, uti ni deja vu. Nuko uba warabibonye n'ubundi muri wowe. Abantu b'abahanga bakoresha propaganda, bakoresha media ku buryo bakoresha ibitekerezo byabo bigatambuka bikoresheje imitwe iri subconscious, bakabaha kimwe na advertisement babaha akantu uzajya uhora wibuka. Bakora ku buryo ukibuka ako kantu. Ese ukibuka gute, bigenda gute? Ni uko babazi yuko umutwe uri subconscious ubifata mu mutwe. Niyo mpamvu publicite ihora igarukamo, ku buryo iyo ugiye kugura ikintu utari sure icyo ushaka neza, product ya mbere ugura ni yayindi wabonye muri publicity, kuko uhita wumva ko ari nziza, kuko bayikoreye publicity, uhita wumva ko ariyo yo kwizerwa. Niko umutwe ukora. Rero ngarutse ku mpamvu tutagera ku ntego zacu za buri mwaka, umutwe wacu utubuza gukora ibintu byadushyira muri danger, utubuza gukora ibintu byadushyira mu kaga. Wahura n'akazi gakomeye ukanga kugakora, uvuga uti
ndumva bikomeye cyangwa se harimo ikintu nk'iki ngiki kitoroshye ugashyira ejo ibyo bita mu gifaransa cyangwa mu cyongereza procrastination ibyo ngibyo bituma uhora ushyira akazi gakomeye ejo aho kugira ngo ugakore nonaha icyo kintu rero kibroka ibintu byinshi cyane kuko ikintu gituma ugera ku byo ushaka kugeraho ni akazi no gukora ibyo ugomba gukora ni action put it in action bikore nonaha meto en action jya muri action ukore icyo kintu niyo mpamvu filme za action ubona zirimo movement nyinshi cyane nimba utekereje ikintu kumva ko ugomba kugikora hita ugikora ucyibitekereza ucyifite za ngufu ugifite ya motivation kuko iyo motivation yitakaye niho hahandi uvuga ati aha bya bintu nzabikora nejo ejo ni umunsi ariko ejo hagera hakazi ikintu kikubwira ngo nta myaka ijana baho nonaha ubuzima ni ubu ngubu urumva ukaba uratindije uko ukomeza gutinza ni nako project zawe ziguma mu kabati ikindi kintu nshaka kubereka kibigereranya cyerekana ibyo bintu ni gute imirimo ikomeye cyangwa ntago navuga ngo irakomeye nuko tutayishyiraho umwete cyangwa se abatari impano yacu ni gute imirimo yubahwa umuganga yubahwa umuinjiniya yubahwa umudokteri yubahwa ni ukubera iki ni ukubera ko bakora akazi gakomeye se cyangwa ni ukubera ko bagomba gutekereza bagomba guhora bafite disipurine runaka hari porosesisi z'ibintu bakora baba bagomba kubikora gutya hari imitekerezo baba bagomba kuba bafite iteye gutya ni kubera iki abantu bose batayishobora ni ukubera ko turangazwa n'ibintu runaka bitewe n'ahantu twakuriye bitewe n'abantu tubana bitewe n'ibintu dukunda kureba ibintu nk'ibyo ngibyo bigatuma uba deconcentré bigatuma utagira focus ku kintu ushaka kugeraho ariko se nanone tukongera tukagaruka ya mirimo abantu batinya badakunda kushyira hari abayigeramo bakagera ku kintu gikomeye cyane tuvuge nk'umunyamuziki kuca agera agakomera agahanga ibihangano bikunzwe cyane biba byagenze gute abayakoze action nyinshi put it in action abayakoze icyo atekereje akacyandika agashyira ahagaragara akagikoraho paka kibaye paka kigezweho rebe umuntu navuga ugira utese ushobora kunakubura cyangwa se ugira urugero hari umuntu nzi wakoze kampani ikora amasuku iyo kampani irakomeye ku buryo ubungubu akoresha abantu bagera mu bihumbi bitatu ese yabigeze hate kandi akaba abona ibyo ashara bikomeye ni uko yabishyizeho umwete akabishyiramo ingufu akabishyiramo disipurine akabishyiramo ingamba intego zo kugeraho agakora paka abigezeho niyo mpamvu yari kuvuga uti ni iyo ushyize muri action igitekerezo cyawe paka ukigezeho ubigeraho ni ngombwa yuko icyo wateganyije ucyandika imirimo yose aba engineer barandika abaganga barandika abahanzi barandika abashushanya barashushanya buriya ni nko kwandika kuko ikintu cyose wanditse watayeho umwanya wawe ugikoresha akaboko kawe kinjira mu mutwe cyane kenshi kurushaho niyo mpamvu umuntu utsinda imibare myinshi akora imyitozo myinshi yandika ntabwo azayikora kuri computer cyangwa iki ariko kuri computer byenda gusa kimwe ariko uzareba bafite ikayi yandikamo aba engineer barandika imirimo yose igera kure aba comptable barandika ni ukubera iki ni uko harimo impamvu iri mu kaboko kawe harimo impamvu y'uko wandika bijya mu mutwe vuba bikajya muri wa mutwe subconscious vuba niyo mpamvu bavuga ngo imirimo y'amaboko yawe nizagutunga kuko ibintu ukoresha akaboko kawe birakomeye bifite agaciro gakomeye cyane mu bitekerezeho kuko dore umwaka urashize n'indi rero ngerekaza
ariko hari impamvu tutagera ku nzozi zacu nuko tutabiha agaciro gahagije abantu biha intego umwaka ugitangira nyuma y'amezi abiri atatu bikaba byapfuye umuntu ashaka gutibiro ugasanga nyuma y'iminsi ngaye yabivuyemo umuntu arashaka gukuba ku mubiri nawe nuko ugasanga diet yayitaye nukubera iki nukubitekerezaho nagira ngo mbasangize iyi nkuru mu bitekerezeho buri wese abitekerezeho nafite tubitekerezeho ikintu cy'ambere nshaka kubabwira nuko hari giye twazajya tuganira live kuri Rwanda Tube channel ubwo mwabimbwira muri comment nimba mwifuza ko twazajya tuganira live n'abantu bose bagatanga ibitekerezo ku bintu by'ingirakamaro byakubaka buri muntu wese icyakabiri dore umwaka urarangiye tujye gutangira 2022 ese intego zacu tuzazigeraho ni iki tuzitwaza kugira ngo tubigereho twabifashanyamo gute reka bede cyaho ngaho icyagatatu tangira mbabwire hano kuri YouTube channel ngiye banyita HABINSHUTI Serge nizera yuko inshuti zikugeza ku kintu wifuza kugeraho inshuti uzigeza ku kintu zifuza kugeraho inshuti nziza ni ingirakamaro kuko ubuzima bwiza ubukesha inshuti zawe nziza ibiganiro byacu nakagaruka subscribinga nimutazaka utara subscribinga commentinga ugira icyo tubwira kuri ibi bitekerezo nusige video wayerebye yose ntugira icyo usiga udatangaje utatubwiye kandi nanone turakunda niyo mpamvu turi kugerageza kubaha ibiganiro biwubaka buri gihe cyose aho kugira ngo tuzajye tugumba mu muziki gusa ahubwo tujye tunatera imbere naho butaha.